Ni impanuka yabereye mu murenge wa Kanyenya akagari ka Nyamwiru ahagana ku isasa n'igice z'amanywa nk'uko umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanyenya uwanyirigira Clarisse yabitangaje. Impanuka yabaye ahagana sasita n'igice nibwo batumenyesheje ko impanuka ibaye. Nk'ubuyobozi twihutira kuhagera ngo turebe uko bimeze, ariko twihutira no guhamagara traffic police kugira ngo ize idufashe nk'abantu babishinzwe. Ukwigize Andre n'umushoferi wari utwaye iyi modoka yabwiye BTN TV ko byagenze kugira ngo iyi modoka igice cyayo kimwe kigwe, akishimira ko ntacyo yamutwaye. Nitwa Ukwigize Andre. Wow. Nari ndimo nshaka kwinjira muri station hariya. Imodoka ijya ahantu hahengamye. Imana ishatse kukwambura irabukwambura, iyo ishatse kubugumana urabugumana. Ntacyo nari ndimo nshaka kwinjira muri station hariya, imodoka ijya ahantu hahengamye. Nta kibazo mfite, ariko ubuzima se ko butangwa n'Imana. Ni ukuvuga ngo Imana ishatse kukwambura irabukwambura, iyo ishatse kubugumana urabugumana. Bamwe mu baturage bari bari hafi ibi biba batangaje uko babibonye, bagatangaza ko nubwo ntacyo babonye nk'uko bisanzwe iyo habaye impanuka nk'iyi aho bashira inyota, bishimira ko iyi mpanuka ntawe yigeze yambura ubuzima. Banyita ndabamenye Jean Baptiste. Ahangaha ni mu murenge wa Kanyinya, bikaba bibereye muri zone y'akagari ka Nyamweru. Aha akaba ari umudugudu wa Ruhengeri. Nta kibazo rwose yarebaga. Uburyo byagenze rero urubona yuko yarimo kwa manevure ari maza, biba ngombwa yuko hariya imodoka inyerera igahita yikubita hasi. Ndagira ngo none nkubwire cyane cyane izi modoka ziba zitwaye ibinyobwa ivi hari igihe abaturage bahita bavuga bati turasakiwe dukunze kubibona kenshi. Byagenze ukimara kuba niko bimeze, biragaragara yuko hari izagiye ku ruhande. Urumva abaturage ntabwo zagwa hasi ngo babure kutanywa, baba basakiwe koko. Ariko no gusakirwa harimo n'ibyago, ariko ku byago ku baturage byo ntibishoboke. Oya, kuzinywa byo bazinyoye ntabwo byabura, ntabwo byabura, kunywa byo ni ngombwa. Nangwe murakoze. Turasakiwe hari ahantu ziboneka. Twari tuje kunywa nyine, dusanga polisi yateyemo, ariko nyine twe tuje kunywa se hose ubyumva. Aya ntabo ntabo, dore imodoka yaguye uri kubona yabyamiye urubavu. Subu baba banyweye ukaba uri kubona batasinze. Nibareka bwa twinywere, barahari benshi cyane. Oya, nanjye narinde kuza, barambwira ati hararuguru hari iminywere, nanjye njonje kunywa none nsanze polisi yaje. Ndahombye cyane. Ubwo se bazanye tukinywera. Twebwe ikibazo cyari mwakabye n'ubwa mbere guye naho. Nose wenda bavuze tukanywa niwe ukabakama. Icyo nicyo kibazo dufite, nta kindi gihari. Oya, bari hese wakabyara unabo. Aka kanya nibwo iguye. Twebwe turashima Imana ko ntawe upfuye, ariko wenda natwe bavuga ati yaguye muri karitsiye tunywa kabyeri. Barabinye batayitwara ntako tunyweye. Bakimure munywe. Niko cyese tutayikabye.
Rama boss wangu. Ni sawa. Waruje no bakubiye yuko hari akantu. Batubiye ko rwose hari akantu ariko Imana ishimwe kuba nta muntu upfuye. Ariko noneho se bagire bane yegure twinywere kudufite cyaka. Ewa na turavana no akantu kabonetse rwose. Ko twarumanze. Bagerageze bagira ikintu bagenda badupasa rwose nk'abaturage twahuruye tuje kureba abavandimwe ariko ubwo nta muntu wapfuye baduhe kandi twinywere kabisa cyane rwose neza sawa rwose ubwo nta wapfuye mwihende ko uretse kwikamya igwenge sigaye ndi umurokore mba no muri korari ariko ubundi rwose batanga akantu tumwe rupe benshi aho bikunze kuba bafunze rwose kuzifata gusanga barimo baranywa akantu kabonetse ariko hano ho siko bigenda nyine ikamyo twebwira demuki iguye nabi iza kugwa neza natwe twari kwishima nk'abaturage hano nyine ibidusanze hano tudaheruka nakabyere kuva na muntu wacu upfuye twakabaye tubyishimira rwose murakoze uburyo byagenze rero urubona yuko yarima kwa manevure ari maza biba ngombwa yuko hariya imodoka inyerera igahita yikubita hasi urumva abaturage nabwo zagwa hasi ngo bore kutanywa baba basakiwe koko twari tuje kunywa nyine dusanga polisi yateyeho ariko nyine twe tuje kunywa se wose ubyuma ndawubye cyane twebwe ikibazo cyari mwakabye nk'ubwa mbere guye naho no si wenda bavuze tukanywa niwe ukabakama twebwe turashima imana ko ntawe upfuye ariko wenda natwe bavuga ati yaguye muri karitsiye tunywa kabyeri baramenye batayitwara ntako tunyweye batubwiye ko rwose hari akantu ariko Imana ishimwe kuba nta muntu upfuye ariko noneho se bagire bane yegure twinywere kudufite icyaka bagerageze bagira ikintu bagenda badupasa rwose nk'abaturage twahuruye tuje kureba abavandimwe ariko ubwo nta muntu wapfuye baduhe kandi twinywere kabisa uretse kwikamya igwenge sigaye ndi umurokore mba no muri korari ariko ubundi rwose batanga akantu tumwe rupe nyine ikamyo twebwira demuki iguye nabi iza kugwa neza natwe twari kwishima nk'abaturage hano nyine ibidusanze hano tudaheruka nakabyere kuva na muntu wacu upfuye twakabaye tubyishimira rwose uwanyirigira Clarisse umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Kanyinya avuga ko nk'inzego z'ubuyobozi bw'ibanze bahageze ndetse bakagirana n'inzego z'umutekano mu rwego rwo kugira ngo barinde abaturage muri ibi bihe byo kwirinda COVID-19 bitewe n'uko habereye impanuka nk'iyi usanga abaturage babaye benshi iyo habaye impanuka cyane iyi imodoka ya Bralirwa ihetse inzoga hari igihe abaturage baza niyo mpamvu twaje turi kumwe n'inzego z'umutekano na daso kugira ngo dushishikarize abaturage gukomeza kwirinda icyorezo cya COVID-19 ariko no kubabuza kuza gushungera kuko bishobora kuba intandaro yo kuba bakwandura icyorezo cya COVID-19 iyi ni impanuka ubona ko itari ikanganye ku rwego rukomeye cyane kuko nk'uko yaba umushoferi usanzwe utwara ino modoka ndetse na bamwe mu baturage bayibonye yatewe no kuba umushoferi yagiye gukata ariko akibeshyaho gatoya rero nk'ibisanzwe nk'ahantu haba habereye ino mpanuka ariko y'imodoka yaritwaye ibinyobwa benshi mu baturage baba baje ari benshi mu rwego rwo kugira ngo barebe yuko bashobora kuba bahabona icyo kunywa gusa bakavuga ko nubwo batakibonye bishimira yuko nta buzima bw'umuntu bwahatakariye ndi ibarushimwe biwe Kevin Christian BTN TV i Kigali. Thank you.
Tara mafu.